手头的这个 Ibi ni byo dusanzwe muri Black Dragon Society. 是的容貌。 Tugomba kubishyikiriza abashinzwe ikiremwamuntu hakuno mu gisagara, ububanyi n'amahanga. 国安队 Ibi ni ibijyanye n'ubushakashatsi buri gukorerwa muri Dongbei. 让更多人知道。 Ibi ntabwo ari ibintu byagakwiye gukorwa, tugomba kubigaragaza uko byagenda kose. Tugomba gutuma ubwamba majacara. Ibi byandiko ntabwo bagomba kubitwara. Hari ikintu womenya n'ikintu utomenya. Flight A platform మీదకి వస్తుంది. Ese ubundi indege iraza kuza kuri iyo platform, eh? Yarahubwo idacyemera kugenda. బయటికి plot Wa mushenzo, indege iraguruka, ntago igira ahantu ibarizwa muri ubwo buryo urimo uravugamo, ha? నాకు కూడా మార్చేశారన్నమాట. Nimba indege imanutse igatembera muri ubwo buryo, itonde, iki kiri kubivangavanga. రెక్కల కింద వస్తుంది. Ni nko kuvuga ngo moto iraparikwa ఎండ తగలకుండా ariko ntitwarwa, iraguruka, ibintu bitabaho. ఆ, ఎర్ర Ariko se uturutse mu cyaro cyangwa, ha? ఎర్ర బస్సులాగా ఎర్ర ఫ్లైట్లు ఉంటాయా? King fissure. Uyu arimo aravangavanga inkuru hano. అవును, ఇప్పుడు వచ్చే ఫ్లైట్ కాఫీ టీలకి ఎక్కడైనా ఆగుతుందా, డైరెక్ట్ గా నాన్ స్టాప్ గా ఇక్కడ? None se bivuze ngo iyo ndege yawe ntabwo ijya ibasha guca nk'ahantu ku gacoffee shop ngo umuntu abanze kwitamo? Wa mushenze, wacecetse, urakajwe n'iki se? Mvuze ibintu bitari byo. Original గా చూసి. Hawe se mwana, ubundi ibintu byose ubona kuri perezida, ntujye ubasha kugira ngo ubone ikintu live, eh? రకంగా ఒరిజినల్ గా None se différence ni iyihe, eh? ఎందుకే వస్తారు పెద్ద పుడింగ్ లాగా ఫ్లవర్ బొకే ఒకటి వేసుకుని? Aramuvangavanga, arumva ko ari burenze iyi zirane. N'abasuhuje, tubafashe gute? 50,000 అప్పుంది, తీరుస్తావేంటి? What? What ఏంటి, పూట్ ఏంటి? వైజాగ్ నుంచి వచ్చే ఫ్లైట్ ఏంటి? Aba nabaza kubavangavanga. Sir. 10 minutes. Indege irajya mu minota 10. వస్తుంది కాదు. None? Warangal దాటిందా, సూర్యాపేట దాటిందా? Arabavangavanga, umenya n'umuntu utomenya amazina arabwira kumbe hakuno raka pramandam yigarutse. Afite igikandagizo hano ku kagofero ke k'ubwenge. Hari uwaje kwakira hakuno, we byaye biranuka sha. Flight A platform మీదకి వస్తుంది. Indege yawe ni bwoko kiri bugere hano? Flight కి ప్లాట్ఫారాలు ఉండవు. Wa mushenzi we. Space ఉంటాయి. ఓహో, ఈ మధ్య అలా కూడా Ikiri ahangaha kivuga indimi zitabaho. Ndebe, wacecetse, urakajwe n'iki se? Mvuze ibintu bitari byo. Original గా చూసి. Hawe se mwana, ubundi ibintu byose ubona kuri perezida, ntujye ubasha kugira ngo ubone ikintu live, eh? రకంగా ఒరిజినల్ గా None se différence ni iyihe, eh? ఎందుకే వస్తారు పెద్ద పుడింగ్ లాగా ఫ్లవర్ బొకే ఒకటి వేసుకుని? Aramuvangavanga, arumva ko ari burenze iyi zirane. N'abasuhuje, tubafashe gute? 50,000 అప్పుంది, తీరుస్తావేంటి? What? What ఏంటి, పూట్ ఏంటి? వైజాగ్ నుంచి వచ్చే ఫ్లైట్ ఏంటి? Aba nabaza kubavangavanga. Sir. 10 minutes. Indege irajya mu minota 10. వస్తుంది కాదు. None? Warangal దాటిందా, సూర్యాపేట దాటిందా? Arabavangavanga. దగ్గర ఆగిందా? నాకు క్లారిటీ కావాలి, I want clarity. Land అయింది sir. Okay, thank you. Bamubwira ko indege ihageze. Tailor shop లో. అందరూ అక్కడే కుట్టిస్తారు. నీ వయసు ఎంత? అవన్నీ ఇక్కడ చెప్పకూడదు సార్. ఓహో, ఇంటి అడ్రస్ అక్కడికి వచ్చి కనుక్కుంటాను. అంత నోరు తెరవక. Umusaza uri ahangaha we n'inkubiswi byaramucanze, wagira ngo wamugana avuye mu kiraro nk'uko mugenzi we yabivugaga. ఏంటాడు? Arimo aravuga ibintu biterekeranye basi. Hello. We ni mubi cyane, ingofero, ibaga, inkweto. నా పేరు నరసరాజు. Nitwa చాలా బాగా Narasa. Friends అందరూ నరసరాజు అంటారు. ఎలా? Narasa Raj. It's okay. 3 నెలలు మీతో గైడ్ గా Wavugisha ntavuga. పంపించారు. Uyu munwa wamurenze. ఈ సిటీలో నాకు తెలియని టూరిస్ట్ ప్లేసులు లేవు. సోనియా గాంధీ Uyu aje hano ameze nk'aho aje kwishakira ibyo ashaka no mu butembere kugira ngo arure mu mutwe. Ikindi kimubwira buryo kizamutembereza ahantu hose. Am I right? మాట్లాడేంటి? Hasi umushenzi kacecetse katavuga, eh? ఏంటి? Ewe, ubu se yaramarira iki? Araceceka haze mwana. Sweet గా మాట్లాడుతుంటే రిప్లై Abantu nk'aba ngaba ntabwo bajya bavuga, umuntu arabazaho kugira ngo basubize. అందంగా ఉన్నానని. Wasanga ngira ishyari kubera ko ndi boga ari kumurusha, ndindasha meze bite nyakubahwa? Mwarakonye kuvuga umushenzi ushaka iki? కనీసం Buri kimwe atangira kumuha gahunda za hano, buri kimwe cyose uko bikorwa. Ariko umushenzi sana. Ariko airport నుంచి ntusubiza, ntugirutse, bite byawe ubundi? Nkawe ubayeho ute, eh? Ufite ikihe kibazo ubundi? నువ్వు Cyaramurebye, arakireba. మర్చిపోతానేమో భయంగా ఉందయ్యా. Mwana, mfite ubwoba ko nshobora kuza gupfa ibintu byawe. Basi gira icyo uvuga. కర్మిలా కలిసి. Mushenzi sana, mbega kuntu ndi mubaya, amahirwe mabi cyane. Uyaza hano arabanza yubaha isi n'ijuru, abanza kubaha imirasuriya. Buri wese agira imyumvire ye. Oh, height weight. Basingije imana y'izuba. మూర్ఖుడేమో అనుకున్నాను. Nakeka ko ari ikigoryi. దైవభక్తి ఉందంటే Kumbe disi ni inzirakarengane. మాట్లాడతాడేమో. Yo. నీకు తొందర ఎక్కువరా. Disi ni umurokore wacu, ni nyagasani wigenda n'akana beza. మీకింత దైవభక్తి ఉందని తెలియ. Yewe nyakuba, ntabwo nari nzi ko utinya Imana rwose, ni ukuri. Atarajya kuvuga byinshi, avanaho icupa ry'umuvinyu. Mana nziza, nta muntu nitaga umwana mwiza yitamo bigeze ahangaha. Ndebere nawe. Yawe data we. Yes, Uretse sha, ubundi baravuga ngo uzanywe. ఎప్పుడు మాట్లాడుతున్నా? Mwana, basi reka nere gusakuza, ndakwinginze, vuga. Ninde witwa Stephen Robert? Karabaye, twumvishe bavuga Stephen Robert, abantu bakicwa. Uyu azabaza Stephen Robert. అంటే చదివేలోపు నువ్వు మాట్లాడాలి. Cyize boss hano mu gisagara. మూడు నాలుగు నీకు దండం పెడతాను. Business. నిన్ను కలవడానికి ఎవడు Thomas wari ukeneye guhura nawe. ఎవడ్రా వాడు? Ni cyane kibwire kizana we uyarongera. తాగరా. Ariko se తాగు, తాగుతూ ఏం చేయాలి? Gotsomera, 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 uzamuke, uzamuke, ugere hejuru cyane, ujye high. తర్వాత వీపు. Sawa tu. నీకు ఈ కర్మేంట్రా? Wa mushenzi, wasomye ngira ngo uri umwana mwiza, kumbe wicayemo umuvinyo, ntuvuga, ntugira gute, wavuze ukapfa. అరే. Hehe. మాట్లాడరా. Nanjye kwihangana ibintu we twenyine. Telefone hakuno, hano hari undi boss. అన్నా. Boro. Stephen Robert ని కలవడానికి ఎవరో వచ్చారన్న. Hari umuntu uri hakuno mu gisagara. చాలా పెద్ద డీల్ అంట. Akeneye guhura na Stephen Robert, ngo ni deal ndende. Stephen Robert ని కలిసే రేంజ్ వాడుకుంటే Nimba afitanye deal yemerewe gutyo si na Stephen Robert, మనల్ని వెతుక్కుంటూ ukeka ko yakabaye ari muri ubu buryo, eh? Direct గా నాను దగ్గర Ntabwo ari twe yakagombye kuvugisha, yagasanze nanu. వాడెవడో పనికి మాలినోడై Uwo mushenzi ntacyo atumari. Wani- Mukubita inzerezi, mwirukana ingegera po. Ih! Umuntu ufite deal, bivuze ngo Stephen Robert ni ibandi rikuru ukeneye gukora deal. Hari undi mbese aca ku rindi bandi rikuru rikoresha aya mabandi yo hasi gusa. Umusore yaciye mu hasi ngo ukeneye Stephen Robert aca kwitwa Nanu. Nanu twamubonye. Kumubaza Stephen Robert ni ukwicwa. Yishe abantu babiri kubera babaje Stephen Robert. Uyu nawe azabaza Stephen Robert, barabubwiye ngo nibamukubite, bamusore basakuno. Hano hari undi boss. అన్నా. Boro. Stephen Robert ని కలవడానికి ఎవరో వచ్చారన్న. Hari umuntu uri hakuno mu gisagara. చాలా పెద్ద డీల్ అంట. Akeneye guhura na Stephen Robert, ngo ni deal ndende. Stephen Robert ని కలిసే రేంజ్ వాడుకుంటే Nimba afitanye deal yemerewe gutyo si na Stephen Robert, మనల్ని వెతుక్కుంటూ ukeka ko yakabaye ari muri ubu buryo, eh? Direct గా నాను దగ్గర Ntabwo ari twe yakagombye kuvugisha, yagasanze nanu. వాడెవడో పనికి మాలినోడై Uwo mushenzi ntacyo atumari. Wani- Mukubita inzerezi, mwirukana ingegera po. Ih! Umuntu ufite deal, bivuze ngo Stephen Robert ni ibandi rikuru. Nta biri hano byo gukora ca ubusa. Yahe! Mwamuretse sha. Rod ఎవరా? Mwamerewe ikintu kimumfasha hano ra, umujinya wihurika ibintu byose. ఇక్కడ దాకా వచ్చానా? Umushenzi yazigize akari akagenzi ngo ni mubaya cyane. ఇంటికి Ya baba, kanza njya kumukubitira mu rugo nanjye simubonye amatwi. Agaruka hano, aricuriza gake gake. తాగరా. తాగు. Uri kunywa nk'ifi sha, eh? ఈ సిట్టింగ్ పొజిషన్ ఏంట్రా? Sore turya show. Kumbe hano hari abo bataye imbere yabo. ఎవడో రెబల్ అంట. మన వాళ్ళు ఎవరిని వదలకుండా చంపేసి Abaze kandi bakubiswe nani? Hari uwitwa Rebo, ngo ni wabishe yabamaze. చేశాం sir. Arimo arica abasore bacu. Information ప్రకారం. Numvishe ngo igipimo gikurikira next target మనమే. Ni twebwe. Urakoze cyane nyakubahwa, gusa nyakubahwa, ఒకసారి mfite akifuzo gato cyane. Stephen Robert ని Twahura na Stephen Robert byibuze bwarimi. Karabaye, hari uwitwa Stephen Robert ngo bakeneye guhura nawe. Abasore babiri ni abawe. Karabaye, kubaza Stephen Robert bahise bica abasore babiri be. ఆ bus Arye! దగ్గరకు వచ్చి cigarette వెలిగించి Yavuze ko azatwica. Coffee shop లోకి వెళ్ళి Kiriya gisaga nicyo agomba kuba arimo. లోపు చంపుకోమన్నాడు. Tayari. ఇంకా రాలేదేంట్రా? Kuki ntawe mbona se? Umutima uratera, umutima uratera, bivuze ngo reba ari mu gisagara. Signal వచ్చేసింది అన్న. Signal iri ahangaha. Kumbe dore igikandagizo hakuno, yahinduye imyenda, dore uko atambura mu gisagara raka. Rebo yageze mu gisagara. George we, George. వాడికి ఒక్కడేనా? Murangiza byose kandi. వాడికి వంద మంది వచ్చినా తక్కువే. We sha, kohereza umunwa ntabwo byoroshye, n'abantu 100 ntibamugeraho. None ndebera hakuno, eh? George yafashe intwaro, uyafungura umufuka, azamura itabi, fata lighter, aracana. George avayo, cya George kiriyahura kivayo. Probasi. Yari wenyine. Ye! Raka kumbe nyuma ye kama bodyguard baramukoma, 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 baramukoma. Munyarwanda, kumbe baracyohereje ikigoryi kitarajya kure, baragisubira. Raka hari undi wagisamye, dore iraso rimwe. Rebo, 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 rebo. Dore igihinde sha. Firimira umusore yigaragaje, uwo twari tuzi nk'umwana mwiza ntumaze ngo abantu ari kubahora iki? Bandi bari imbere, bandi bavayo. Kumbe rimwe aca wewe arabakubura igisagara, baramugota, barakubita, barakubitwa. Dore basore, nawe ukora kuri bose, basore barakubitwa buri kose. Filime iraha, filime iraha. Tugabo turazinga, baravuna mazosi, barakonyora migongo, baraca, barakonyora, barakonyora. Kumbe, kumbe rimwe aca wewe basore baratambuka, arabakubura igisagara, bajyayo bose. Arimo aratambuka ropu kugota, barakubita umusore rimwe, baraka banzi rimwe bose, ariko se barakubara iki mubi cyane? Ndi kumwe na Bigwi in the house, Cyber Bigwi in the house. Bimeze bitari abafilime sha, ariko data, dore umwana ayiwe aca n'ibintu byose areba akirengagiza. Kumbe What? Burya ni mubi cyane. Rimwe Rebo mubi cyane, aka kigeze kumukubita arakihorera, kigira akana keza.